witwa Benjamin Sesko akaba tayari amaze kugera muri equipe ya Manchester United ni utaza mu Slovenia akaba rero ari umusore afashe equipe ya Sport Leipzig umwaka ushize muri Champions League ibitego 13 atanga imipira 5 avuyemo ibitego muri Champions League yaretsinda ibitego 4 numwe muri barutayizamu ikipe ya Manchester United yishimiye n'abakunzi bayo rwose baravuga batuye nguyu aje kutumara agahinda nimara agahinda n'umukinnyi uje guhindura iki muri equipe ya Manchester United. Benjamin Sesko rutayizamu ukiri muto wigaragaje cyane mu myaka 2 itambutse muri equipe ya RB Leipzig ariko uyu mwaka bakaba barifuje ko bamurekura. Manchester United ifite gahunda yo kuzatwara igikombe mu 2028 bizihiza isabukuru y'imyaka 150 babayeho. Atekereje ko bagomba kwitegura ino myaka 2 isigaye kugira ngo uriya mwaka w'imikino ugere biyubatse mu buryo bufatika bunyuranye n'uburyo bari biyubatse mu myaka yagiye itambuka. Niyo mpamvu kuri ino shuro barimo bareba ku bakinnyi nibura bafite ubunararibonye kandi bavuye ahantu heza mu mashampiyona meza babanje kwiyubaka bashingiye kuri shampiyona. Bagura Matheus Cunha, bagura Bryan Mbeumo, barimo barifuza n'abandi ba Carlos Baleba, turi kubona na transfer zivugwa za Emiliano Martinez. Batekerezaga ko rero na Benjamin Sesko mu myaka 2 iri imbere azaba ari mu wagera mu myaka 24 n'itanu abavuga atazaba rutazamu maze kugera ku rwego rwiza ku buryo yazadufasha muri uwo mwaka kuzaza turi serie cyane ku gikombe cya shampiyona. Ni rutazamu muremure cyane. United batekereza ko umwaka utaha w'imikino azabafasha kubijyanye no gutsinda duel nyinshi zo mu kirere kuko ni rutazamu wa metero 1 na santimetero 95. Bryan Mbeumo niwe mukinnyi wateye cross umwaka ushize nyinshi muri shampiyona y'igihugu y'Abongereza, cross 200. Baratekereza ko rero nazihindura uyu rutayizamu azakira muri surface yabo bizaba biteye ubwoba bakaba batsinda ibitego byinshi by'imitwe ariko nanone akazabafasha kwiharira umukino muri kiriya kibuga cyo muri final third kubera ko ari umukinnyi uzi gukina umupira uzi guhererekanya na bagenzi be. Batekereza ko ari nacyo kintu cyananiye Rasmus Winter kuko we muri ziriya zone ajya mu madueli ariko baro kuyirekipera nta cyikoresha. Ariko uyiwe kubera technique ya barafite batekereza ko baro namara kuzikontrola amaze kugongana n'abadefenseri imipira akayishyira mu mande kwa Matheus Cunha na Mbeumo cyangwa akayigarura Bruno Fernandes bazaba arimo bubaka ubusatirizi bwiza. So uyu rutayizamu ni mwiza yaguzwa ngahe azerekanwa ryari abakunze bamanuye bamutegereze ryari mu byukuri bazamubona ryari. Ku munsi w'ejo bafite match bazakina n'ikipe ya Fiorentina niyo match bateganya ko bagomba kumwerekaniraho. Yaguzwe miliyoni 76,500 by'amayero na addons za miliyoni 8,500 z'amayero amasezerano kugera mu 2030. Uyu munsi yarayageze mu gihugu cy'Ubwongereza muri UK arashyira umukono ku masezerano. Ku munsi w'ejo nagihindutse mbere ko bakina na Fiorentina azerekanwa muri Stade Old Trafford. Kabisa kabariko ibintu bimeze shasamini muyifuzaga kuko Muri mukubwe we yifuzaga Vita Yokeresh hanyuma Arteta we yashaka Benjamin Sesko. Ubwo duteje kureba ninde wahisemo neza n'amazina menshi kureba hagati ya Sesko na Gyökeres umuzima ntabwo bangana ko Gyökeres afite 27 uyaracyari muta afite 22 ni na muremure cyane 195 n'umukinnyi bavuga ko Slovane uteye ubwoba ntabwo aratsinda ibitego 20 muri sezo kuko sezo ya mbere sinze 14 ya kabiri atsinda 13 kuba tarageze ibyo bitego 20 nako nakantu bari gushingira bavuga ko Amorim agomba kuzamura urwego rw'imitsindire y'ibitego ariko azaruzamura nyine n'ubundi abwira ba Bruno ba Mbeumo ba Cunha uburyo nyine bagomba gukina no kugira ngo azamure nyine ibyo bitego atsinda bifashe manje. Igihe kinini yakimaraga akreya hagati mu kibuga ariko urebye abakreateri barahari aza inyuma ye hazajya bari abakreateri babiri yaba Matheus Cunha yaba Bruno Fernandes n'aba bambemo n'aba Dorguba bari kura amasantre ibitego byinshi azabitsinda none ubu ngubu akazi ke kenshi kagiye kuba muri box ikintu cyo gukreya agiye kukigabanya. Aheruka gutsinda ibitego 20 ari mu cyiciro cya kabiri muri Autriche mu gakipe kitwa FC Lienferg nibwo yatsinze ibitego 20 igihe yatsinze 21 ari muri sezo ya 2020-2021 ariko indi sezo zakurikiye muri Salzburg na RB Leipzig byinshi yaba yaragize byari 14-15. Yes akaroko bemeze twacyari kumwe n'avandimwe rero twacyari kumwe na Tenga promo
ahangaha rero rwose ya gahunda yo kubaka igihugu aho usubizwa 10% kuri TVA yayo wishyuye mwibuke kwaka fagitire za IBM kugira ngo murusheho rwose no kubona ibihembo nyuma y'amezi 3 baragusubiza nta kibazo ibanga nta rindi rero no gukanda akanyenyeri 562 urwego kiyandikisha akaba rero ari uko imeze ukeneye n'ibisobanuro kuri iyi gahunda nziza cyane hamagara 637 hanyuma rero kitonderwa nta mafaranga usabwa kugira ngo ukinire ibihembo muri tenga promo ikikora gusa no gusaba fagitire za IBM kenshi ubundi ugakanda akanyenyeri 562 urwego kugira ngo ujye mu bashobora gutsindira ibi bihembo hanyuma Sami tukiri muri equipe ya Manchester United yitwa Carlos Numukoma Baleba ni umusore w'umunyakameruni w'imyaka 21 umusore wa equipe ya Brighton and Hove Albion abakunzi ba Man U baribaza ngo harabura iki kugira ngo nawe tumubone ariho akasa yiyanduza cyane kama kiyungo mu kabaji niwe kurikira numwe basore beza cyane yavuye mu ikipe ya Lille no umunyakameruni ufite imbaraga cyari muto cyane Brighton imaze iminsi ibyarira abongereza cyase n'amakipe yo mu Bwongereza bakaseri kunyuma Yves Bissouma yasimbuwe na Moise Caicedo ajya mu ikipe ya Chelsea bikora neza hazo no Carlos Baleba kigeseze ebyiri muri Brighton numwe mu basore navango beza Manchester United igomba gutegura amafaranga ari hagati ya 180 na miliyoni 100 kuko ikipe ya Brighton ivuga ko ibonye umukiriya wayo ushaka gutanga hagati ya 180 n'ijana ishobora kuba yamutanga kuko urabona abanyavuga ijana kuko muri reselling values uyu musore harimo ko amafaranga 20% by'amafaranga azagurishwa azatangwa mu ikipe ya Lille bavu Brighton ivuga ati ko byagenda kose kwijana gwera kuri miliyoni 100 ubwo tugatangamo 20 muri Lille tugasigana 80 twamutanga bavuga ko byibura munsi miliyoni hagati ya 80 z'amapaundi n'ijana niho igiciro cye kivariye uyu mwanya wo kuwa nimero 6 muri equipe Manchester United twavuga ko ari yarapfapfanye nta muntu hari igarite kuva yakwirukanwa muri Paris Saint-Germain nawe yarajobona ko mu Bwongereza akina neza ari kumwe na Casemiro kandi Casemiro ugiye kureba ibyasigaje muri Manchester United si kinini imyaka iri kumujyana bakeneye muri style y'imikinire bakeneye mu mukinnyi umeze nka Baleba ufite imbaraga wa mukinnyi bita ngo ni solo central midfield ushobora kuba yakontra mediane wenyine akabwira Bruno Fernandes undi mukinnyi wende bari gukina na hagati abati mugende ngenda hari ushobora kuba na controller kuko no musore mwiza ushobora kuba yatwara umupira akegera imbere akaba yanatera n'amashoti yakure kuko ibyo bitegajya bitsinda ashobora gutsinda n'ibitego by'umutwe ariko bitaruke na Igarite ushaka gukina zone yizenguruka ahantu hamwe gusa muri systeme bafite Baleba bakanagira Bruno wende imbere ye bakaza gufata nka Brani Mbemo ari inyuma ya Kunya na Benjamin Sesko muri yavuga ko baba bakoze niyo bafata Baleba bakamushyiraho kano kana ka Kobe Maino kakegera imbere ho gatoya no Bruno akegera kuri DC fresh ya Kunya akajya ku ruhande rumwe Mbemo akajya ku rundi bakatikisha Amada akicara akaba yari Amada ashobora ko yabura umwanya barabura aba defenseur ubundi handi barakosoya babonye Baleba bakoze iki gitipe bagiteretsemo defense yabo yagira umutekano kuko ni igisore kizi kwambura imipira ni igisore kidakunda guta zone ni igisore cyaminiya ni igisore gifite karite iruta bari abatipe bandi bari kuri gatandatu ya United we iyo yakiriye umupira ahita atera umugonga wa defenseur ahita areba imbere bari abatipe yo bakiri umupira benshi bo niba ari ubwoba niba ari confiance ubona nyine Casemiro arawakira akahita awushyira ku ruhande ku mudefenseur uri ku ruhande cyangwa ruguru ariko guhindukira aziko bamuri inyuma ariko Baleba kuri iyo technique urebye na statistiques ze ziramuvugira urebye muri sezishize muri match 34 yakinnye yatsinzemo ibitego bitatu atanga assist imwe yateye amashoti hafi 48 pass accuracy yiwe ni 87% pass zigera kuri bagenzi be dribble yakoze dribble 33 ku mukino zabaga successful akora attack 46 interception 46 clearance 70 recoveries yakoze 197 amadueli yatsinze 199 urebye n'undi n'amadueli yo mu kirere yo 39% urebye uyu mukinnyi n'umukinnyi uri complete ariko ikijyanye n'igiciro cye 104 z'amapound sinzi ko ikipe ya Manchester United yafa kuyata nayo mwihembe barayakuramo no kuzunguza Manchester United kugira ngo yabone Sesko yamaze kugera i Manchester n'umuhagararikiye Manchester United gushaka ntabwo bitinda bya biri yo kuvuga ngo urategereza ngo umuntu ngo ewan irakwishyura nihombe niyunguka ariko nabyo gutegereza Sesko ntabwo ino transferi kugeza ku wa mbere sinzi niba ari umuntu wabonaga ko azajya muri Manchester United
ntabyo twabonaga. Manchester yari yatinze gutanga bid, abantu batangira kwibaza bati kubera iki Manchester yatinze gutanga bid muri kuko Newcastle yari yabidinze kugera kuri miliyoni 90, hafi n'ebyiri zirimo ama add-ons. Add-ons ubwo ni ya mafaranga bashobora kumvikana bitewe n'ibyo equipe yagezeho n'impamvu z'umukinyi n'ibyo umukinyi yagezeho na caps yakinye muri iyo season n'ibindi. Abantu baravuga bati kubera iki Manchester United yatinze gutanga bid, ariko amakuru yari ahari nuko Manchester ari kiri hafi. First of all, Manchester itegereje kubanza kumenya eske uruhande rw'umukinyi rushingiye kujya kwerekeza ni muri Newcastle muri Manchester United. Umukinyi nawe yari yahaye ijambo ama equipe yombi bitewe nuko zari bwumvikane kuko abari bakurikiranye cyane ama transfer ya Benjamin Sesko bavugaga yuko Benjamin Sesko hagati ya Manchester United na Newcastle yari yabanje kubaha ya green light yo kunegosia na Leipzig. Ariko nanone asigamo room ivuga ngo igihe cyose Manchester United izaba seriye ngomba kwerekeza muri projet ya Manchester United. Kuko na Ruben Amorim yafashe amasaha 2 kuri telefone avugana na Benjamin Sesko amusobanurira projet bafite, impamvu bamwifuza, icyo amwifuzamo, n'uyu musore akibara nk'umukinyi wumva kagomba kujya muri equipe y'izina rikomeye, nawe akumva katongera gusubira muri equipe iri ku rwego rw'iyavuyemo. Kuva muri Leipzig n'ubundi yakinaga Champions League uretse uyu mwaka bayibuze, akumva kadashaka gusubira muri ya equipe nanone ifite stati nk'iyavuyemo. So nawe akiyumva nka rutayizamu ku myaka 22 ugomba kujya muri equipe y'izina rikomeye ku mugabane w'i Burayi. So kuza rero mo ko kwa Manchester United byabaye rero nko kukororosora wabyukaga n'ubundi. Icya kabiri ni nayo mpamvu transfer ye yihuse, kuko umukinnyi amaze gufata uruhande ati ngewe nderekeza muri Manchester United. Mwumve Manchester United ibyishaka personal term, binavuga ko uyu musore yemeye kugabanya ibyo ahembwa kugira ngo yerekeze kwa Manchester United, bitandukanye n'ibyo yahembwaga muri Leipzig. So uyu muri Leipzig ibyo byari bike, barazira ntago ziba zihemba, ahubwo ibyo yagombaga cyangwa ibyo yifuzaga kubona kubigabanya ntago byari guhura. Urabona hari icyo bita muri ino minsi payroll runaka amakipe agomba kuyimanaginga, itayitaye gukoraho. So yagomba kuza mu mujyi w'abandi, ariko duhere kuri uno mugabo uyu nguyu witwa Elvis Basanovic. Uyu mwaja we rega amaze imyaka mu kazi. Aba bantu baba batembera amakipe hirya no hino bari muri negotiation bareba abaharurira umukinnyi w'inzira. Uyu mu mwaka ushize yari ari Old Trafford, yaje kureba inshuti ye yitwa Christopher Vivel. yari ari wote baranakoranye muri babanye. Ariko muri se wamuzanyemo hano none niwe muzanye anga muri zino kipe zari ngo oya yamwikuriye iwabo muri Slovenia. Amujyana muri Salzburg. Amukuye muri Salzburg ati ndabona wakomereza muri Leipzig. Ni inzira imwe buri yamubonye afite seza n'amakipe ya Red Bull. Yego. So uyu rero uyu ni inshuti ye. Kamubwira atari ko muteguze neza, ngomba kujya kubwira abayobozi banjye ko n'umukinnyi tugomba kumubona. Yabanje kugira ubwoba Vive avuga ati komo na scenario yateye yo kare ishwa kumujyana. Bakurikiranye move ya Arsenal buriya ngo scenario ko yakaye kabako baravuga bati ahwi Arsenal yaguma muri Arsenal yari kumvikana na Arteta. Arteta yaraneshejwe. Niyo yari shuwa ya Arteta. Arteta yabaye kumviki kumuvaho. Ubwo hajemo factor y'igiciro ko Arsenal ntiyanatinzeyo ngo ijye muri negotiation nyinshi. Wapi kubera iki? Nukuvuga ngo twikojeje aha, twikoza no muri Portugal. Uyu nguyu dusanga difference harimo nka $15,000,000. So boss wawe ni Berta, byabaye ngombwa ko afata icyemezo toya tujye no muri deal yatworohera gufata, kubera ko yifuzaga uriya munya Portugal w'umuswedo. Yego baba mukuyeyo gutyo, ariko mu kumukurayo agatima Arteta kabaga kuri no Musloveni imyaka nk'ibi. Yego aba United sibo babonye baruhuka batoke byibuze ubu ngubu dushobora kujya muri deal y'uno muntu. So ibyo byose tubisimbutse, ariko buriya tubona deal ziba, ariko tukibagirwa ko ntago ari ibintu biba byabaye umugoroba umwe.
bano makipe arakurikirana akaba yaramenye umuntu statistique datazi bakaziganira. So Elvis rero Basanovic nuriya ngira ngo uhamubona ko bari mu ndege baza gukora medicals, bakoze negociation z'iminsi 3 gusa. nawe wifuzaga Nawe yarabyifuzaga gutanga umukinnyi muri ekipe ikomeye. barabyifuzaga cyane. byabaye ngombwa mbunganiye gato ko uyu mugabo witwa Elvis Basanovic agence yabo igira amafaranga ihara muri addons, kuko addons United iramugura package ya 185 kandi ukako ikipe ya Newcastle yagize muri miliyoni 90 gutyo wa n'utundi dukeye. Uyu mugabo rero Elvis Basanovic yemeye kugira amafaranga ahara kuri iyo package yari kubona n'uyu musore par rapport ya transfer ibyo Newcastle yamupropoza kumuhemba nabyo yabigabanyije, kuko United iravuga ko ni 160 na 160 iraza kumuhemba, ngira ngo kandi abangaba bagezaga muri 220. ngira ngo unarebye agomba kuza gukwirwa muri salaire z'abantu ba Ineos. Yego, Ineos nizo salaire zaho. iyi niyo Abo liste yiguriye. abo bari guhemba. Ntabwo ushobora kubakoza ndi naya uraza muri bagenzi bawe. Matisse de Light ibihumbi hafi 200 by'amapaundi ni umukinnyi w'imyaka 25. Mateus Cunha imyaka 26 hafi 180. Sesko ni projet hafi 23 afite 22. Brian Mbemo ejo nibwo yujuje 26 150. Nasser Mazraoui wenda we yigiye imbere ho gatoya 135. Igarite ni mutoya nagize imyaka 25 120. Uzi ikindi kintu kirimo kirafasha Manchester United cyaba ba Omar Barada, buriya Manchester United yicwaga n'ibintu bibiri. Umukinnyi akaza ari muto ku myaka 23 agahabwa 250, agasinyishwa kontra y'imyaka 3 cyangwa 4. Yajya kugeza imyaka 25 ushaka kumwongera kontra wamuhaye 300. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye kunegosia indi kontra ya kabiri uhita ujya mu 300. Ubu rero nureba nka Benjamin Sesko aguzwe ahawe 150 ku myaka 5, araba afite imyaka 27. Ku myaka 27 izaba ari kontra ye ya nyuma nk'umukinnyi uri professionnel ukina i Burayi yageze kuri 27. Si ngombwa ko maritano na nyuma y'imyaka 2 bitewe nuko ameze na performance ka 200 bakagwaho yajya kugira 28 250 ku buryo ariko ubwicyo gihe umaze kugira nawe agaciro karemere bitewe nuko byitwara. So ari nayo mpamvu mwo no hagataho kuko abari muto akenshi resell on value cyangwa pourcentage ku mukinnyi aho uzamugurisha handi iyo ari muri munsi ya 23 burya ikipe yakwemerera kagashyiramo, kuko nako bagashyizemo banze kuvuga ko ariko kari mu 10% in case United zishaka kumutanga mu myaka y'imbere. Yego harimo ikintu kipe yabona. So ibyo byose rero ibi byose ni ngombwa cyane. So zino negotiation irihuse cyane, umuhungu indege yari tayari guhaguruka iki gitondo yabangiye. Sami, ibyavugwaga ko umuvandimwe Sesko nagera muri Man, Garnacho ashobora kwigendera ariko akaba ashaka Chelsea, ibyo bigeze. Garnacho ashaka Chelsea kandi na Chelsea iramushaka, kuko yaranabitangaje ku mbuga nkoranyambaga azavuga ati amaraso yanjye azaguma ari umutuku, atariko bibaye ngombwa ko nahindura ashaka agatima k'ubururu. Ni ikibazo kigiye gusa bakaba bamusiye ko Chelsea rufite ukuntu ibanza kurekura, igira icyumweru cyo kurekura abakinnyi kagira n'icyumweru cyo kwinjiza abakinnyi. Muri iki gihe barimo bagenda barekura abakinnyi batandukanye, ba Romando Bro barasohotse, ba Drozi hari barasohotse n'abandi batandukanye. Ntekereza ko isigaje deal ya Simon ndetse na Garnacho, ariko nanone ko yavunikije Levi Colwill ishobora no guhindura ikaba yagura n'undi mu defenseur wundi.